Nziza Imana Nziza Amash. Hey. Hallelujah, you've done much for me. Nziza Imana Nziza. Ushimwe, this is my song. Ungosimbere ninyuma. Ungosimbere ninyuma. Ungosimande zose. Ungosimbere ninyuma. Ungose, ungose, ungosimbere ninyuma. Ungosimande zose. Ungosimbere ninyuma. Amen, amen. Iki ni cyose kikubayeho ni ikibazo cyoroshye cyane. You make sure kugomeza ujye imbere, umuvinga. Wakuruza ndawagu. Niko Martin Luther King yavuze, make sure you move, komeza ujye imbere. Ibyo wacamo byose, okay, make sure ukomeza ugende imbere. Ibyo bintu uri gucamo byikusubiza inyuma. Okay. Kuko iminsi myiza iri imbere ntabwo iri inyuma. Yes, tugarutse twinjirana na piano urimo urayumva inyuma yanjye muri background ivuga neza cyane kabisa, ariko ntago nabasha kuyigenderamo nk'uko ba nyirabyo babikora. Niyo mpamvu muri aka kanya turamwakiriye. Ninde agiye kudukoreraho mu kaye karirimba, agiye kutwinjiza ate, cyangwa tugiye kwinjira muhe mwuka? Reka tumuhe umwanya. Yitwa Krizo Ndasingwa. Wahozeho kandi uzahoraho. Ineza yawe ni ibihe byose. Mora nakaswa n'imbabazi zawe. Nange nzibera mu kubaho kwawe. Unezeza imitima. Hana gura marira Yesu ndagukunda nakiza ntatukane nawe Yesu ndagukunda nakiza. Kabisa kakajwe urumva wakagerageza Krizo kazwi kawe kavahe. Urakoze cyane. Ni benshi nanjye ndimo turimo turayikunda cyane njyewe. Koramo hari imirimo nge ntajya mbasha kuririmba cyane. Aba ngiye kwica indirimbo yawe kandi ni nziza. Ndumva meze neza. Ndabona ukuntu meze neza rwose pe. Ubundi nzi kandi ntategura ibitaramo babaye abananutse bagabanyijwe ariko rwose ndamu. Nawe ariko ntibibuze burashaka kubikubwira. Bayase agastress nako Krizo. Nta muntu bitagiraho imbaraga. Cyane. Kabisa. Bimeze bite se igitaramo nicyo tesa isaheraho? Tubwire imyiteguro igeze. Ya myiteguro nge kuri ngiye niho nasoje nsigaje utundu two closing a gap ziba zirimo gukora sound check kugira ngo camu ndirimbo imwe bya nyuma nyine bya buri muririmbyi wese abaririmbyi bose barimo bararepeta. Okay. Amatimi yose ari ready, arena iri ready, sound is ready. Okay. Ready for press conference, ready for the production meeting. Okay. Na media ari ready kuko niyo mpamvu ndi hano ari kugurwa araburaho gato cyane kugira ngo closing ya koma ndi kubona kuri dashboard ya ma churches yose ari ready, abahanzi bari ready. Nibaza kuri uwo munsi ntabwo dutunguye, ntabwo twategereza kugera ngo turitegure. Hari abantu babonye post yawe bakunda indirimbo zawe kabisa, comment nyinshi zawe zirimo zibaza ati muze kumutubariza igihe amaze mu muziki. Ndabivuga mu byiciro bibiri. Hari umuziki nakoze nyuma gukizwa kuva 2012. Yego. Kugeza amagingo nayo. Ako ni transition yabaye yo kwinjira muri studio kurikora indirimbo zanjye atangiye nyuma ya lockdown. Hashize imyaka itatu, ubungubu itatu n'ukwezi cyangwa n'ukwezi n'igice. Okay. Ubungubu ngiye kumara imyaka 12. Tuvuga icumi atagira ubwoba nkora umuziki wa praise and worship mu rusengero usohoka. Ariko hagiye gushira itatu
utangiye gusohora muziki cyangwa ndi kuri YouTube cha. Okay. Eh abantu bagiye kuri platform noneho. Ubwo abantu bamenye izina Kristo Ndasingwa bakuzi imyaka 3. Banzi muri ibyo byiciro n'ubundi. Hari abamuzi mu rusengero? Mu rusengero gusa. Turavuga kuza nyine hano platform ziri big ama YouTube ama televiziyo agiye atandukanye ahantu hose platform zose bavuga izina ryawe. Yego, ubwo hari nabamenye nyuma y'iyo myaka, ni muri myaka 3 maze ndi gukora. Ufite kugira byumvikane abantu bajya mu rusengero, abantu basengera wenda ho Kristo asengera baramuzi cyane, bo basanzwe bamuzi, nibi turi kuvuga n'ubuhanga bwe basanzwe babishyize ntagari. Ubwo nagiye gutumira mu gitondo, aho bita kuri Omega Church Kagugu. Okay. Pastor wabo yavuze ati uyu mwana hano kuva kera, avuga story nene ribagiye. Aramba tugisengera kwa Rubangura, ndagaje kubacurangira. Ntaragira umuziki. Omega hano inyuma mu gikarije kwa Rubangura. Aho muri etage je ngenza ari mu etage je uciye house ari za fantastic hari ah Omega nibyo icyo gihe rero naratangira umuziki akumva abo bantu dufitanye link ariko hari nabandi tutaziranye bamenye kubera channel na Dicho Stores umuziki online ngo ngise nibaza umaze igihe kingana gutukijijwe kuva icyo gihe 2012 ubwo wakijwe 2012 ukaye ibintu byisi kabisa. Wari ukiri muto subwo icyo gihe 2012. Ngiri muto. Ako nta muntu utari muto ahubwo biterwa no muhagarara. Ndavuga mu myaka. Okay, ndavuga mu myaka. Ubwo icyo cyose kuba wenda ku 2012. Ngiri muto. Ugufata icyemezo cyo gukizwa uri muto gutyo mu myaka byari bidoroshye. Ubu ntabwo ndavuga imyaka nari mfite mahita mumenye mfite ubu ngubu. So rero. Ariko nari muto, Okay. None se ubwo ngaho mbwira urumva ibyo aribyo byose uracyari musore hari ibintu byinshi hari ibigwisha reka byite gutyo ugende ukura nabyo aho kubera gukizwa gutangira 2012 ahura nabyo nyine uhura nabyo rego uri umuntu ndabeshyara biba bihari ubyitwara mute nk'umusore kwa kugira ngo ikintu cyose gikubayeho ni ikibazo cyoroshye cyane you make sure kugomeza ujya imbere moving wakuruza ndawaguruka niko Martin Luther King yavuze make sure you move ukomeze ujya imbere ibyo wacamo byose make sure ukomeza ugende imbere ibyo bintu uri gucamo byigusubiza inyuma ni kuko iminsi myiza iri imbere ntabwo iri inyuma umuntu wakijijwe se izo nkuru ibyo bimufasha gute kwirenza nk'ibyo arimo arakubaza bishobora kubaho ashobora kubona umukobwa hariya mwiza akaba yakugwisha kare nabivuze ndi kuri radiyo ku myaka mfite ntabwo ndi mu kibanza cyiza cyo gufata umwanzuro ibintu nk'ibyo kubifatira umwanzuro ndakiga ndacyakura ako mu myaka 10 iri imbere 30 hari nzaba mfite inararibonye ihagije y'ubuzima kugeza ubona nzihandagaza nkavuga ati ubuzima hari ikintu maze kubona bimeze gutya ariko kuri level ndi ikintu navuga imana yonyine ishobora kukurinda ikagufasha gukomeza urugendo ariko sinjya kujya mu madetaye menshi kuko ntaho ndagira nibaza nimuzadushotorera umusore n'umukobwa nanze kujya muri side yo gutanga inama nyinshi abanyamuri hano batanga inama z'urushako z'abasore njyewe kame nitonze mbanze yega ni umuntu abantu bagwa ni abantu bahagaze ntabwo abantu bahagaze oya abantu bagwa ni abantu ni ukuvuga ngo umuntu wese uhagaze aba ari umukandida mwiza wo kugwa urabyumva rero umuntu uhagaze aba yujuje ibyangombwa byose aba ari umukandida mwiza kuko arahagaze kugwa ni ikintu ntabwo wagwa udahagaze ubwo muri make urahagaze se cyane urahagarara oya reka twese twinjira aho ngaho icyo nakubwira ntabwo nshaka nanze kujya muri izo mpaka cyane njyewe mwebwe mubona mpagaze cyangwa mubona nicaye cyangwa mubona ndyamye I'm going to go to the house. Ese byashoboka ko n'abandi babaho iyo mana niyo uhamagarirwa kurebaho gutumbiraho naho njye undebye hari ibintu udashobora kwemera bitewe n'uko wakuze cyangwa n'uburyo usobanura ubuzima ushobora kuba disappointed mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko
imana yo yirebyeho virwa n'umucyo eh yo ntabwo ushobora kuba disappointed na gake n'icyo cyaka abantu bibandaho cyane abantu ho baragwa bakabyu abahagaze bose na abantu baguye n'abantu bari bahagaze n'abantu bahagaze n'abantu bari baraguye so rero ni disako ni rotation ya hanyuma twigire mu gitaramo ngabanyije ibibazo bahangangira turimbira kandi karirimbo no twigire mu gitaramo sasa yaragura twatse kandi no turimbire bana umeze ni bavuze ati mu ntangirije kwa muheto koko nawe ducurangire turirimbe bazo abantu benshi ari nabyo bakunda nago ro twagirengagiza ji ni nziza imana ni nziza amashi Hallelujah, you've done much for me. Nidiza, imana nidiza. Ushimwe, this is my song. Ungosimbere ninyuma. Ungosimbere ninyuma. Ungosimande zose. Ungosimbere ninyuma. Ungose, ungose, ungosimbere ninyuma. Ungosimande zose, ungosimbere ninyuma. Amen, amen. Hallelujah. You've done much for me. Warabibona kukasomyeho kabisa abantu babyumve nakajika ryoshye kameze neza bashatse kwa kaji cyangwa se agakofi biterwa n'icyo ushobora kiza genda ashobora kaji agakofi ko wamuretse ndumva ko ari umwimerere Umbisemo cyane amwe ngo umbisemo hari ibiti bita mu mujito okay mujito mujito ni mujito ya mujito irimo kabisa urumva ko Aha tujye kuri concert rero. Twinjiye rero muri BK Arena. Twari turi mikeya. Bamwe twari turi za Kimisagara na Nyamirambo naho twerekeza BK Arena ubugeze. Reka banze tubutse abantu badukurikiye bataragira ikindi kintu bakora babanze atubwire uburyo bagura amatike. Ku muntu utaragura amatike ari muri kategori 5. Ari 2020 abantu bazabice kuri flow. Ari hasi hari ikibuga cy'abari mintebe bashyizemo ikindi abantu bafite impungenge se bariho imyanya nk'igihumbi irenga 1500 umuntu iyo yicaye inyuma bareba neza Rwanda event bafite stage basigaye bashyiramo nk'intebe 700 za mbere cyangwa 500 zikaba ziri hasi n'izikurikiyeho akaba ari maga stage kangana nk'iyimeza abari inyuma abantu bameze ntabwo bikimeze kwa kundi byicaye urabona muri klase harimo nk'intebe 500 umwarimu ari imbere ushobora kutamureba neza ariko haradufitemo screens zabugenewe event kabisa bariteguye iyo munyenge ivuye kuri icyo cyiciro hari kiri cyiciro cy'2015 urabona yo umukuru w'igihugu aje hano akunda kwicara harani irasuti yicaramo intebe ha block eshatu zirimo enye izo za 2015 ziri imbere yaho ego ziri munsi yaho izindi ziri kuri side hirya zirebana nizo za 12 yego ahasigaye kuri iyo block yose ya kabiri ni 2010 donc warawufite ha 12 15 na 22 ha gatatu hejuru ni muri 5 ari 5 okay urumva ko umuntu wese dukurikiye ahantu hamworohera okay baragura gute tike rero tike hari ziri printed cyangwa ziri ziri papuro yego ziri papuro cyane abantu mujye mudufasha twibukirane rwose ariko murabona isi turi kujyamo igito cyane iri ku mbuga nkoranyambaga yego hari tike ziri kuri www.ticket.rwa n'urubuga turi gukoresha narwo cyane amatike yego ukanda kuri book sinzi uri mu gukoresha muri telefone yawe kunyewe cyongereza ni kuri book yego bagahita bakunyuza muri concert bakanda continue ugahita icyiciro ushaka cyayatisemo 5 urugero bahita bakujyana imyanya yose ya 5 bagahita bayicishamo akarange yego ugahitamo icyiciro ushaka kwicaramo
ntago ya booking umwanya muri system urushobora kwishyura iki amafaranga agera kuri account ariko abakeneye ikintu kirimo internet ushobora no gutino kugira n'amayinite ushobora no kugura amatike ugacuruza mesh cyane aruta n'imyanya ufite kuko wenda nta buryo kereko ubikubye ariko iyo ngiyo ahubwo ngiyo niyo nziza cyane kuko uragura akavuga uti nguze mu bururu nguze intebe ya 100 ukazazuza iyo ntebe ni wowe icyo ukamenya niba ari muri 210 cyangwa 119 urushije website dukoresha site ariko ushiduka bakukubwira bakubwira ngo ah yego cyane ariko nguzuye uragenda ukabona imyanya yose harimo utuntu yarafashe yarafashe ikindi natwe bidufasha biroroshye biri online ikindi tike iri ntuza ushobora kunyagirwa dafite tike iri kwa mwana akarigwaho cyangwa ukanayita ni nziza ariko ni nziza abantu bazifite ni byiza cyane ariko aho turi kujya turi kwitoza gukoresha ubwikoranabuhanga ikindi tike iri kuri email irabikika uyi printinga igihe cyose uyishakiye yego nibyo hanyuma twinjire mu buryo buri technique mu gitaramo rero hari ibintu abantu benshi babiteze iminsi twese kujya tuganira hano n'abanyamakuru myidagaduro tesi n'abandi bagenzi bacu tuvuga tuti Big Arena abahanzi muri gospel banze arabaryoheye cyane kabisa pe ni ya bite ndagira tubibone muri ubu buryo imibare inyereka ko niko nakuze mbyumva 98% by'abanyarwanda bemera Imana n'abakristo cyane n'abahanzi ba sekira bafite aho bava mu miryango cyangwa mu nsengero cyangwa mu myemerere bose barasenga umuziki wa gospel ntabwo ukoresha mu rusengero gusa ariko no mu kabari urawukoresha ariko wo mu kabari ntabwo ukoresha mu rusengero ubu muziki wa gospel ufite ingahantu hose kuko ubaka kanya nta muntu bavuga ngo Imana ni nubwo Imana tuvuga zitandukanye ariko ivuze Imana hari ukuntu abantu iyo tugiye muri club arigira kwita mu ndirimbo rwose kumva kumva gospel urabyumva ariko iyo ndirimbo nuza ntabwo wayibyina mu rusengero ntabwo wazana mu rusengero ngo abantu ngo bajugumire nibyo bivuze ariko nibyo bivuze rabo bya rusengero ndabona cyaba bajugumire byagora okay ariko ukomeye hano ya muri igirize sha byagorana ako ni indirimbo nziza ifasha abantu benshi hanyuma hari factory nyinshi first of all twese twibona bibona mu muryango ufite ahantu usengera rero ntago ari ibintu bidasanzwe ko ibitaramo bya gospel bishyigikirwa mu kuba biri pure hari umuntu uvuga ngo ngewe ntago ahantu hari itabi ntago mbishaka ahantu hari inzoga ntago mbishaka gospel ni ukuvuga ngo biri nyine ibyo bintu byose ntago biba birimo ariko ibitaramo bisanzwe hari ukuntu harimo umuntu akaba avuga ati sendi nka nizi nshingano mfite wambona gutya kuri note bimeze gutya akora imitingamo gake gospel rero iri free free abantu bose bibonamo kuko bose barasenga yego so iyo ni icyo kintu kigenda kizana difference ikindi amachachi nk'abanzi bazege ntabwo bavuga ngo bafite amachachi gutya amahoro bagenda bahuriramo cyangwa ikimwe ragiye kuririmba mu gihe twe gospel turasurana icyumweru ragiye kuri ichachi bakoze igitaramo nange baranumiye abanzi bo turamenyanye abashumba bacu baraziranye sinzi bo nimba bafite izo nuza bahuriramo bavuga ati pastor wangera muri commandinze ugero pastor wa wandi turuwe mwanzi waridaman asabye pastor wa Chris Easy aho ya wabushanye avuga ati rero ni umuhungu wacu mumwakire mureke abaririmbire cyangwa nyine ukora igitaramo muze cyangwa pastor wagiye ahantu akamuherekeza biragoye urumva ntabwo bigoye nta nubwo ariko bimeze ibyo rero amasisiteme hari ukuntu bigenda binafasha mu mitegurire y'ibitaramo ikindi uzanga ahantu usengera nibo nakita ukoze umushinga cyangwa ufite igicuruzwa ugomba kuba ureba abantu bazakonsoma iyo product yawe rero aho usengera nibo ba mbere nabyita baguteza imbere cyangwa bagushyigikira rero mu wundi muziki sinzi nimba bafite community zimeze gutyo
cyangwa kuko kumenya kufite yo community n'uko umuziki ukoresha ufitinga muri yo community. Okay. Shobora kujya ku kiriziya ariko indirimbo n'imburimbo batayitera mu kiriziya. Urumva hari ukuntu sinzi ukuntu mubigenze. Ubwo muri make urashaka kuvuga yuko abandi bibere no mu bindi nyine byabo bafite uko bahuranye n'urumva se ukuntu mwumvishije. Baho Kristo iki ndashaka kuvuga abaririmbo indirimbo zisanzwe bakwiye kugira imibanire idasanzwe n'abantu bafite utubari sindi indirimbo zabo zicurangirwa se. Ntago wabitindaho cyane wenda rero nayuzuye kuko ntago ari ubwa mbere biba bibaye abamwe mu bantu maze kubaka amateka barare muri gose muhagarariwe na mbonyi niwe muntu ngo yujuje arayipfukira sendirabura naho abantu bavuga ngo ndakandagira aha sasa kabisa muri hejuru cyane sasa ndagira ngo utubwire run up yawe anyway ufite abantu kandi ntago wakubaka izina udahagaze mu baryubatse. Yego. Icyambere ndabemera hari ibyo bakoze ntarakora. Bose bakoze amakonsera akomeye. Bose benshi barakoze nayo. Josh, True Promises. Yego. Azaf. Papi Clevana Dokas. Hari nubagezeho nge ntaragira. Nabandi nagerageje kuinvitinga simbabone bite n'izindi nshingano. Kindi n'abantu nemera. Ikindi ni inshuti zanjye mu buzima busanzwe dufite ibiganiro biduhuza heza mu nsengero duturukamo uburyo duterana imbaraga ariko tugahora no muri muzike muri rusange rero nagende ku bintu byinshi n'abantu nemera numva hari Valerie bazana kuri konseri yanjye rezo tujyana mu bitekerezo byawe sasa wowe nka nyiri igitaramo nka nyiri umugoroba uzaba uri muri BK Arena uyu munsi hari iki mutwe wawe mu byukuri wabwira umuntu dukurikiye ku buryo yumva ko imyiteguro yawe hari urwego iriho kandi koko aranditswe n'ibindi icya mbere ni Krizo ugiye gukora konseri ya mbere yego ya mbere irimo abo bantu ibihumbi benshi cyane yego ushobora nawe kumanika screen z'ebyiri screen ya mbere ugashyiramo abantu bari kuririmba bazimije amatara yose bagawahozeho it's amazing nta hamwe ndabikora cyane je kuri nje iyo ni ifoto nshaka kubona nje nshaka kubona koko za views mbona on YouTube ziri muri miliyoni hafi miliyoni ebyiri yego nakubona amabandi 10,000 gusa kabisa sishoboka eh birashoboka cyane yes baje oya bizanakunda byarakunda byarabaye kabisa bizakunda baje bavuga ngo ewan za comment 1,200,000 2,300 byari byo byari byo nitwebwe twabikoze yego ubwo yumvuze nk'abantu miliyoni ebyiri bariho wenda harimo abari mu diaspora ariko umubare munini bikoreka ko bari hano mu Rwanda so abo bantu bose rero mfite ibyiringiro byinshi kuzahura nabo amaso ku maso tugiye kuririmbana zimwe muri izo ndirimbo zakunzwe ngiye gusuka umutima wanjye mbereka n'ibindi bikunze abafite umwanya uhagije wo kubataramira iki cyo ntunakigira impungenge kuba shoya zitabirwa rwose ntubigire impungenge shoya zitabirwa pe ninde twabibwiye hano ni mbonye ninde twabibwiye hano afite igitaramo muri BK Arena nawe shalom nibyo shalom baje hamwe na ninyamibwa ninyamibwa bose bagiye bacanga kabisoga ati mu ebana ubu bibona ubwo ukoresha bigenda gutwika indirimbo zawe zikuza zikaba nini ugasanga urajya kuri social media ugascrolling ahantu ukumva indirimbo ukumva muzivuga ukumvamo indirimbo ya biravuze ukumva umuntu ari muri Hallelujah njye indirimbo nayumviye nayimenyeye cyane kuri social media pe nziza indirimbo nayibwaye ni nziza nyine indirimbo ni nziza nayibwaye bite ubigenza ute
nkazani numugambi w'Imana kuko haro pattern cyangwa inzira umuntu akoresha kugira ubigereho wayigisha n'abandi bikabakorera ariko hanyuma y'umunsi aho bwije usanga hari undi ubikoze ariko just tukabona twese dusohora indirimbo nyinshi cyane kwari zijya hejuru zindi zikajya hasi ndacyari kubyiga ntabwo namenye ububwira ukuntu bumeze ukuntu bigenda indirimbo ikajya hejuru indi ikajya hasi ariko nubwo bigenda gutyo hari platform zashyizweho zitworohereza kubagezaho umuziki ngizoroje n'umuntu uvuye ejo bundi muri worship time uvuye mu rusengero utangiye gukira indirimbo zawe hanze sinekereza ko utarashyira indirimbo hanze wumvaga ko bizahita bikunda cyangwa se byoroshye kubona ko abantu ibihumbi n'ibihumbi baririmba indirimbo yawe cyangwa se bakanayivuga bakayiririmba bakagira gute n'ubw'Imana buriya Imana ishatse kuzana impinduka ntabwo ihagurutse abantu benshi ikoresha abantu runaka umuntu runaka yarangiza akagenda ahindura abandi cyangwa akazana itandukaniro nugenda ureba rero mu bihe byatambutse uzasanga hari igihe Rehoboth cyangwa tujye kuri bica ngenda haye sizoni va wazaho Rehoboth azaho ugenda ubona hari season hazamo ama transition mbonye akimara kurimba wabonye gospel hari ikintu gihindutsemo Jesse na Daniela batangiye kuririmba ubona so natwe rero generation yacu ni ukwitega hari ibintu birimo biragenda n'ibingi uri kubona twebwe bishobora kuzera mu maconcert ukabona haje umuntu utazi akoze concert nziza ukavuga bigenze bike nuko nkuko ibihe just twebwe bidusaba kuba amaso nuko nkuko imikorere ibimeze ukiye konseri wayise wahozeho niyo ndirimbo yanjye nicyo kintu navuga umuntu wese agahita ahagarara akanega amatwi kuko mvuze krizo hari umuntu ukora ikintu izina rye rikamenyekana kurusha indirimbo yakoze ariko njyewe indirimbo iranduta yego indirimbo iranduta nibyo hari nk'ahantu najya aho kuvuga ngo ndi krizo nkavuga ndi umunyarwanda kubera u Rwanda izina rifite rero ni konseri yanjye nayise wahozeho kubera wahozeho ni indirimbo nini abantu barayizi hari naho njya navuga ko ari yanjye niba byemye akabanza akajya YouTube rero umuntu wese uzumva wahozeho nibaza ko bimworohera kumva ikinajemo n'icyo akwiye kwitega ubuhanzi bwawe mu guhanga ku ndirimbo yawe ugiye gushyira hanze no kujya gukorana na team horoshye iki niki cyoroshye kikwangukira ubuhanzi gukora indirimbo yawe wahozeho ni nziza no kugiye kuririmba muri worship team wenda mwakoreye hamwe ni ubuhe buhanzi bukorohera bukubangukira ni ibintu bimeze kimwe kubera ko njye muri kubona ndi product ya worship team worship team cyangwa korari umuntu aririmbamo niho hantu umuntu arererwa hari ibice bitatu Imana yagennye cyangwa mu buyobozi ahantu umuntu akuru uburere hambere ni ku ishuri hakabiri ni mu rusengero no mu muryango hambere ku ishuri mu rusengero no mu muryango aho hatatu hamwe muriho iyo ku ishuri byanze ufite amahirwe kuba ufite umuryango yego umuryango byanze ufite aho usengera aho hantu rero urumva njyewe inganzo yanjye yacyarijwe muri worship team nanubu kandi ndacyayirimo buri cyumweru nyobora kuramya no guhimbaza Imana buri cyumweru ndirimba live aha press conference ibyari rero kujya n'abanyamakuru badukurikiye press conference nta gihindutse kuko umunsi kwe twarawupanze ahindukamo gake tuyegeza imbere izaba ejo ejo izabera hehe arena ikarena nizo mugoroba baririmbira akaririmbo ka nyuma noneho tugusezera ariko wenda wongere ubibutse tike barazigurira kuri y3 akadomo domo tiketi rwa ariko biroroshye ubuze uko ubigenza waza hano ku isa kuko hano ni mu bamwe mu baterankunga bawe wareba uhamagara mu bantu bazaririmba uhamagara Tracy azaba MC wanyandikira on Instagram watera comment ukavuga ati muntabare cyakiti cyariko nayibuze media ya mujya mugura itike ku munota wa nyuma mumenye ko media wa muganira naho bira ntago ari byiza kubera ko ubwo se ubwo imyanya tushaka no kugura ugasanga ari imyanya benshi barayibura n'ubundi nibisanzwe abantu ama concert usaherutse abantu baguze ku mwanya wa nyuma ntago ari byiza kuko harimo risk yo kwibura ikindi bacajinga ha amafaranga yuko batinze se ntago iruka gusenga reka tuzasenga kuri uyu munsi nasenze n'uyu munsi yenda senga cyane yenda senga cyane abantu twari kumwe mu misa Saint Michel bambera kereka ntagira adusore zaturiye ariko ni konseri nanjye nifuza kubona ngenza abampari tuzaba duhari pe kwanza ntabwo biduhati tugomba kuba duhari tuzaturi mu kazi
So bashireho rero aka kandi karirimbo kanyuma naho mukanya dukomeze tujyana no mukindije. Wahinduye ibihe waratwibutse niboneye inzira iyo washiriye nyihagararemo akira umugisha ujuje imitima yabakwiringiye nyihagarare nakira umugisha ibidashobokera bana babantu kumana birashoboka wampinduriye identite data yemeye amashyi data yemeye nabavuga oya. Murakoze cyane. See you next Sunday muri Biki Arena. Ntabwo nategereza kuzaramya Imana turi kumwe twese. Afternoon news aho wahagera uzasanga abantu bakwakiye bari mu matete basa neza cyane. Voilà. Abantu b'Imana basa neza mw'abantu. So reka duherekeze Clison asigaye twinjira no mu kwamamaza nyuma yaho turagaruka tugiye kwakira Pasi Kizito cyangwa se Kepa utajya kure cyane kabisa mu kanya tuze tumwakire nawe twumve uko byifashe muri iyi minsi mu kanya gato cyane.